Reka uyu munsi nangiye nibaza ni: ese urugo rwa Muyango na Kimenyi Yves rwaba rusenyukiye mu itangazamakuru, cyangwa nibo ubwabo bitandukanyije? Nitwa Joe 12. Reka ntangirire aha. Ishyamba si ryo hagati y'umushusho media Muyango Claudine n'umugabo we Kimenyi Yves. Kimenyi Yves wamenyekanye nk'umuzamu wa AS Kigali mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Nyuma y'ibyagiye hanze ko aba bombi baba batakibana nk'umugore n'umugabo, bombi bashinzanya kutubahiriza inshingano z'urugo ndetse no gushyira hanze amabanga y'urugo. Ibi byongeye gufata indi ntera ku mugoroba washize bitewe na live yiswe Umuriro, aho Muvorogo uzwi nka Godfather yatumiraga kuri live ye abarimo Keza Tresca wamamaye nk'umunyamideli ndetse n'umuhanga mu kuvanga imiziki DJ Brian, bari kumwe na Dekati n'ubundi usanzwe uzwiho kurikoroza ku mbuga nkoranyambaga. Ni ikiganiro cyamaze isaha irenga gusa, kikaba cyashyize hanze ukuri gusharira kumaze imyaka kwarahishwe benshi. Uretse amajwi y'ibanga ya Kimenyi Yves na Keza Treski yumvikaniye muri iki kiganiro, abantu benshi batunguwe no kumva ibyabereye mu cyumba cya Muyango na Kimenyi byarageze ku mbuga nkoranyambaga. Byanatumye abantu benshi batangira kwizera ko ibyavugwaga ko ari agatwiko ko kuri social media bishobora kuba ari ukuri kwambaye ubusa. Muyango Claudine ukunze kwibasirwa kenshi by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga, aho ashinjwa kutiyubahisha ndetse no kutubahisha umuryango we, kwisanzura cyane kuba badahuje igitsina, birimo no guteza uruntu ku mbuga nkoranyambaga. Ariko si ubundi mu by'ukuri koko DJ Brian bivuga ko yaba aryamana n'uyu mugore Muyango, kuko byaba ari byo? Ubundi se byatangiye gute? Ahubwo si byo gutanga ibyishimo ku Banyakigali ashinjwa bishobora kuba byaramutandukanyije n'umukunzi we? Ubundi byo biteye bite? Reka duhere aha. Iby'i Nyarugenge ntibyoroshye, umugani wa muhanzi wabiririmbye. Umuntu arahumbya gake, yabumbura amaso agasanga ibintu byahinduye isura. Ubu noneho inkuru igezweho nivuga ko DJ Brian yagize uruhare mu isenyuka ry'urugo rwa Miss Muyango na Kimenyi Yves. Aba bombi bamaze iminsi badacana uwaka, ariko bagakomeza kubihisha. Mbese batwitse inzu bashaka guhisha umwotsi. Imbarutso yo kumenyekana kw'aya makuru y'amabanga y'urugo rwa Muyango na Kimenyi yaturutse ku mwuka mubi wavumbutse hagati ya Keza Treski na Muyango. Uyu mwuka warenze aba bombi hagati yabo, ugera aho utuma bishishanya, kugeza aho Keza Treski ariko gutungurwa n'uko Miss Muyango yashatse kumwubikira imbehe mu kazi bagombaga guhuriramo mu ijoro ryo kuwa 27 Kamena 2025. Ni akazi bagombaga guhuriramo na Shaddyboo mu kabari. Gusa Keza yavuze ko kuwa 26 Kamena 2025 Muyango yahamagaye ba nyiri kabari ababwira ko badashoboye gukorana, bagomba guhitamo umwe. Mu butumwa burebure yasangije abamukurikirana ku munsi wari ukurikiyeho, Keza Treski yavuze ko yafashe icyemezo cyo kureka akazi agahitamo guhera Miss Muyango, ari nayo mpamvu atigeze agera aho ibirori byari byabereye. Mu kiganiro cyabereye kuri TikTok mu buryo bwa live, byavuzwe ko Keza yagiranye ikibazo na Muyango biturutse ku mubano udasanzwe yagiranye na Kimenyi, ariko undi abyamaganira kure, avuga ko basanzwe bafitanye ubucuti busanzwe. Ati: "Njye rero ikintu cya mbere ndi buvugeho, niba ari amakuru y'imihanda nanjye hari andi numva. Nimba nziranye n'umuntu ntabwo bivuze kuryamana nawe. Ibyo bintu ni ubwa mbere mbyumvise. Nta kintu kigize kiba hagati yanjye na Kimenyi. Kimenyi twabaye inshuti igihe yakundanaga na Didi." Keza yakomeje avuga ko uretse kumubeshyira gukururana na Kimenyi, ahubwo afite amakuru avuga ko DJ Brian ashobora kuba ariwe wasenye urugo rwa Kimenyi Yves na Muyango, kuko amakuru yavugaga ko uyu mugore yakundanaga n'uyu mukobwa mugenzi we uvanga imiziki, bakagira aho bagera no ku ngingo y'amabanga yo mu gitanda. Ati: "Nanjye amakuru y'imihanda avuga ko bashwanye, batandukanye. Nanjye niyo makuru numva. Amakuru avuga ko batandukanyijwe n'uko Muyango akundana na DJ Brian." Ibi ariko DJ Brian yabyamaganiye kure, avuga ko we na Muyango bahuzwaga n'akazi. Ati: "Ndarengana. Njye na Muyango turakorana, dukorana ku wa kane no ku wa gatandatu. Ntabwo Muyango aransoma no kwitama bisanzwe, nta nubwo arazi iwanjye wenyine. Yahaje rimwe ari kumwe n'umugabo we. Inshuro zose nagiye kwa Muyango, Kimenyi yabaga ahari." Ubwo Muyango yahabwaga umwanya ngo avuge, yirinze kuvuga icyapfa na Keza, avuga ko icyatumye bashwana uyu mugore we ubwo akizi. Yamusabye ko ibyo yamukoreye atazigera agira undi yabikorera, asaba abantu kureka guta umwanya ku byabo kuko bifite amateka yabo kandi bizakemurwa n'Imana. Ati: "Keza icyo dupfa arakizi, ahubwo Keza ndashaka kumugira inama. Keza, nk'uko wabivuze ngo twese dufite abana, ndagusabye ibintu wankoreye ntihazagire undi muntu wabikorera, yaba uwa hano mu Rwanda no hanze yarwo. Ukuntu uvuga neza, uko usobanura ibintu byawe, ibintu wankoreye ntihazagire undi muntu ubikorera, kandi ntekereza ko wabigezeho." Asaba nk'abandi bameze nka Keza kureka imyitwarire nk'iye atigeze asobanura. Keza nawe yahise aza avuga ko Muyango yari akwiriye kuvuga icyo bapfa, agaca amazima. Muyango ariko yanze kuripfana, kuko nanone yaje avuga ko ikintu cya mbere apfa na Keza ari uko ashatse kumutangamo pasi. Ati: "Keza ni umuntu wahereye kera amigira hasi hejuru. Ntukabone umuntu atigeze agira ikintu avuga ngo nurangiza uvuge ngo umuntu yatinye. Ni akaryarya. Ibyo bintu byabaye ibintu birebire, hahandi ngewe nabwiye umugabo wanjye Kimenyi ngo reba ibyo Keza ari kunkora, biba ngombwa ko duhamagara umugabo yashakaga kumpa." Yakomeje avuga ko ibyo Keza akora birimo gukangisha abagabo bafite amashusho yabo y'ubwambure kuyashyira hanze mu gihe baba batamuhaye amafaranga. Ku byo kuryamana na Brian, Muyango yavuze ko ari urwitwazo rwazanywe na Keza kugira ngo yinjire mu rugo rwe. Ati: "Urwo rwitwazo rwo kuryamana na Brian narwo rwazanywe na Keza kugira ngo yinjire mu rugo rwanjye. Ubwa mbere yarabanje agerageza iby'umugabo biramunanira, ubwa kabiri azana Brian, ubwa gatatu atangira kujya ahamagara abantu aneranya. Icyo nagusaba Keza, bumuntu." Mu kunyomoza ibyo Muyango yavuze, Keza yahise ashyiramo amajwi ya Kimenyi ari kumubwira ukuntu DJ Brian yamutwaye umugore kugeza aho yari asigaye amujyana muri gym, kandi we yaramukoragaho undi akamubera ibamba. Ati: "Ejo bundi nagiye kubona mbona Muyango aharaye gym, mbona Brian nawe arayiharaye, mbona Brian ariwe muntu umuturisha ngiye mu buryo ntazi." Kimenyi yakomeje avuga ati: "Nawe narayimubwiye Muyango nti nsigaye mbona warabaye umukobwa uryamana n'abo muhuje igitsina." Gusa Keza avuga ko gutangamo pasi Muyango nta kintu kibi yabikoreye, ahubwo aba bombi n'umugabo we bari bakeneranye, kandi uyu mugore akaba atari umwana utarageza imyaka y'ubukure ku buryo bamufatirana. Ese ko mbona impaka zikomeje kuba nyinshi, turabigira dute? Mise nibaza ni ubundi Muyango na Kimenyi mbere y'uko urugo rwabo rusenyuka, ubundi bari babanye gute? Ubu tuvugana Muyango Claudine ni umudamu cyangwa se umugore wa Kimenyi Yves. Gusa amakuru ahari ni uko aba bombi batakiri kumwe biturutse ku mpamvu zitandukanye zirimo gushinzanya kutubahiriza inshingano z'urugo ndetse no gushyira amabanga y'urugo hanze. Aba bombi bafitanye umwana umwe w'umuhungu bise Kimenyi Miguel, bibarutse mu mwaka wa 2021. Muyango avuga ko bwa mbere amenyana na Kimenyi hari igihe hajyaga hanze amashusho ye yambaye ubusa. Ibi byatumye muri iyo minsi ajya kureba umupira wa Rayon na APR FC ngo yirebere n'amaso uwo musore wavugwaga cyane. Nubwo yirinze kugaruka ku kuntu batangiye kuvugana cyangwa guhura mu minsi ya mbere, yavuze ko nyuma batangiye kujya bavugana kuri telefone bisanzwe nk'inshuti, ariko nta rukundo rurimo. Uko bagendaga barushaho kuba inshuti rero, ngo niko bagendaga bahamagarana, bakibukiranya gusenga mu masaha ya nijoro, ari nacyo ahanini avuga ko cyabahuje. Ati: "Simvuga uwahamagaye undi bwa mbere, gusa twavuganaga ibintu bisanzwe. Twakundaga kuvugana saa 9 z'ijoro tugiye gusenga. Hagati mu munsi twavuganaga gake, ariko akaba azi ko tubyuka tugasenga buri munsi. Tuba inshuti zisanzwe tutarabonana, twari inshuti, nta kintu cyari kibyihishe inyuma. Duhura bwa mbere yanyuzeho ahantu nari ndi mu birori by'isabukuru, aje kundamutsa, ntiyahamara n'umunota n'umwe." Muyango yavuze ko yashidutse bakundana, ariko atibuka ukuntu byagenze. Ati: "Kwinjira mu rukundo bya nyabyo hari muri Kamena, hafi Nyakanga 2019." Mu bibazo Muyango yabajijwe harimo icy'uko yafashe amashusho yagiye hanze ya Kimenyi yambaye ubusa. Muyango yavuze ko atajya yita ku hahise. Yagize ati: "Wabona ari nacyo namukundiye, ntawamenya. Njyewe nizera ko urukundo rutita ku mateka. Njyewe iyo umuntu byamucikiyeho, aho sinjya njyayo, ndavuga ni kamubayeho, nawe ejo kazakubaho kimwe n'uko nanjye ejo kambaho. Inshuti zanjye no mu rugo bose byarabatunguye, ariko kubera ko bari bazi ko najya mpfa guhubuka, ntacyo bigeze bambaza, baratuje." Nyuma yo gukundana rero, Muyango na Kimenyi baje gushakana ndetse baranibaruka. Kuri ubu ngubu rero ibiri kuvugwa ni uko aba bombi batakiri kumwe. Yo mbega inkuru y'urukundo rutangaje, y'uburyo bakundanaga, none ubu ngubu bakaba batakiri kumwe! Birababaje pe. Reka duhurire muri comment, ubundi nawe uduhe igitekerezo cyawe uko ubyumva. Njye wumvaga ni Jojo 12. Wakoze cyane kubana natwe, naho ubutaha, Imana ibarinde.